bone arambira ngo ngende mu cyumba cye murebere inkweto abansanzeyo abamfasha umunwa ndarwana cyane biranga kuko nyine n'umugabo mama yancakanyeyo abikoze mva amaraso nasengaga mu barokore ngiyeyo baravuga ngo ngaragara nk'utwete banjyana kwa muganga mpita mba igicibwa mu muryango none kuva n'ubu mu muryango wa mama nta muntu n'umwe wanyumva nyine ubwo kuva nabyara ubundi ndazunguza hari amarata bashaka nyine amahaho y'umwana bamfunga nk'uko mubimenyereye rero turi mu kiganiro cyangwa se aho tubasha kumenya ubuhamya bw'abana bacu bugiye butandukanye aho nta handi rero turi muri miza wadi ya afurika ndi neza kandi buri muntu wese ubuhamya bubereyeho kugira ngo wowe ushobora kububicamo seyit bivuge hanyuma rero ushobora kubikora rekeraho nta mpamvu yo guhohotera uyu mwana w'umukobwa kuko ejo ni uzavamo nyina w'umuntu uyu munsi rero ndi kumwe n'umukobwa mwiza shaka ko atangira atwibwira what is your name? My name is Pink. What is your name? My name is Pink. Aha, Pink amakuru yawe? Yes. Aha, ufite imyaka ingahe? Imyaka 17. 17. Aha, Pink rero ufite imyaka 17 ariko uyu munsi Pink urugendo rwe uri gukira umwana ufite ababyeyi? Papa na mama? Ntabwo babana. Aha baba hehe vuga cyane. Papa bakamanye. Ehe. Mama bikigari. Mama bikigari. Batandukanye ukiri muto? Wabuze se ukiri umwana ni iki cyabatandukanyije? Nuko mama yakundaga gutukana cyane. Ehe. Akanagira amahane akanamutuka. Mama aratukanaga? Agatuka. Agatuka papa. Urabyibuka ukiri umwana. Kandi akagutukanyisha. Igihe se mama yatandukanye na papa. Mwarajyanye? Yakujyanye ufite imyaka ingahe? Imyaka ine. Akuzana i Kigali. Aha, akugejeje i Kigali wagize amahirwe yo kwiga? Narize ndirirwa nyine na mama n'umugabo wa mama. Umugabo wa mama? Yego. Ndiga njyana mu gatatu, umugabo wa mama ahita amfata ku buguru. Aha, byagenze gute rero? Tubwire dusangize ubwo nkawe ukazamura ugafata gute? Umugabo wa mama nigaga mu wa gatandatu ndarangiza. Marangije mbona umuntu umuterankunga ndihira muri Creative School niga ubudozi. Ndiga nje mu kiruhuko nje gukora stage. Wari ufite imyaka ingahe? Nari mfite 14 gutyo. Nje gukora stage ngeze mu rugo mu gihe ngiye kwitegura koga abamfashe ku ngufu. Nakuyemo isume nakuyemo imyenda ngiye koga. Ngeze mu nzu ngiye kureba isabune abaramfashe amfata umunwa amfata ku ngufu. Nyine namaje kwambara isume njya mu nzu kuzana isabune arambwira ngo ngende mu cyumba cye murebere inkweto abansanzeyo abamfasha umunwa ndarwana cyane biranga kuko nyine n'umugabo mama yancakanyeyo ni umukuru cyane afite imyaka 30 mbura imbaraga ndamureka akora ibyo akora ubundi yanyweyemo ikariso ubundi arangije akora ibyo akora abikora gute bwa rubwa mbere bukoze yagukuyemo ikariso hanyuma bigenda gute abikoze mva amaraso arambwira ati ni yagushyizemo igitsina cye ubwo yagushyizemo igitsina cye urimo kurira se umeze ndi kurira noneho arangije arambwira ati nimbivuga zanyica kuko yakundaga kurwana mama akamufataho icyuma arambwira ngo nimbivuga uzakwica ndaceceka nasengaga mu barokore ngiyeyo baravuga ngo ngaragara nk'utwite banjyana kwa muganga bambajije ndavuga ati ni umugabo wa mama yine baravuga ngo ndamubeshyera baba baramufunze yari ashinzwe umutekano ari n'umuntu uzi muganga mu mudugudu noneho ubundi arangije baramufunga bamaje kumufunga mama nyine akajya agira ngo ndamubeshyera kuko yigeze bwa mbere kuncucisha 5 ntari najya ku iryo shuri mbibwira mama ndamubwira ati mama rero mva nangaha ureba ahantu ncumbikisha kuko
kuko nyine papa nago nago buzuraga ureba ncumbikisha mama aranga aravuga ngo mbamubeshyerera umugabo we arangije maje kumufunga yihakana umwana amwihakanye bapime DNA basanga nuwe arangije noneho banamubwiye ati ni umwana arabya abyanze ndamwiyitira noneho mpita mbaye igicibwa mu muryango muryango wa mama papa muhamagaye bimubwiye ahita avuga ngo mama we naramubwiraga ngo uze akanga ngo reka na n'icyo kigore cy'umugore none kuva n'ubu mu muryango wa mama nta muntu n'umwe wanyumva nyine ubwo kuva nabyara ubundi ndazunguza hari amarato bashaka nyine amahaho y'umwana bamfunga nkabwihamagara mama akababwira bakanzanira umwana uko nk'uko bimeze afite umwaka n'amezi ane umuhungu namwise manzi gisa brendo manzi gisa brendo ka brendo wagakwereka ngira amapfe ku kazini ni tante wakambwiye uyu munsi ufite imyaka cumi n'irindwi nejeje mu kwa munani ntabwo njya nyigisha urashobora kuzayigira aha wavutse itariki zingahe cumi n'umunani z'ukwa munani z'ukwa munani aniveriseri wari wayigira ntabwo njya nyigira ntabwo wari wagira aniveriseri urashaka kuzayigira bivuge cyane se aha rero ndashaka kukubwira ngo ukomere ese byo sheri ukomere wihangane byakubayeho byarabaye si byo ariko humura ubuzima buzakomeza uyu munsi se uramutse uhuye n'umuntu wo kugira neza cyangwa se ukabona amahirwe yo kugira icyo usaba umuntu iki wamusaba byaterwa n'ibyo kuko ncuruza mu muhanda nakwagura ubucuruzi bwanjye nkagira aho nkorera bwite ko ukiri muto se wumva utasubira mu ishuri ngo wige oya ntabwo narisubiramo kubera iki utasubira kwiga n'ubu ngubu gisararira yanesha umutwe nanjye nkarira kubera yuko mama iyo mumuhaye amufata rimwe akambwira ati cyo menya n'umwana wawe naba anyuze nk'ahantu ntabwo baba bazi ko ndi umukobwa bahita bavuga ngo turi wa mwana wa mubyaranye na papa aho unyuze hose baravuga ngo turi wa mwana wa mbana na mama papa ntabwo najya kubashya wa wundi wa papa wo gutinda polisi zaramujyanye bamukatiye mirongo itatu imyaka mirongo itatu ni iki wabwira polisi uramutse mwireje wabwira polisi nayibwira abagabo bafata abana ku ngufu bakajyaho bakatira ibihano bikwiriye cyane wumva se papa bataramukatiye igihano gikwiriye keretse iyo bamwica what is your name my name is pink what is your name my name is pink I want you to ndashaka kuseka what is your name my name is pink pink urumva umeze ute mu mutima wawe ndumva harimo akantu gake ariko nta kibazo ndumva harimo akantu gake rero hano uduhaye umwanya kugira ngo ujye kure sibyo pink hanyuma rero umunsi ufite umwana wawe ufite umwaka
ariko harabandi bana bakoka uyu munsi ndashaka yuko ubwira abapapa bashobora gufata abana ku ngufu bashobora kumva uvuga nihe message wabaha ushyizemo na papa wa wundi wa gutinda bashobora kubyumva abagabo bafata abana ku ngufu nibakajya bafata ku ngufu ahubwo bajye barindira bakure kuko njye nasanze iyo umugabo afashe umwana ku ngufu cyangwa umusore amwice karakteri ziwe example nkanjye nari mfite ejo hanjye hazaza heza nkeka ko nindangiza uwo mwuga nzaza nambara neza nkamera nyine nk'umuntu pe wibashye ariko ubu ngubu sinajya kurya ikintu nimwe umwana wanjye cyangwa nambare neza umwana wanjye yambaye nabi ibyo byose iyo naza kubyara byose biba biri kuri njye rero ikintu mbashishikariza cyangwa mbabwira abapolisi cyangwa umurenge cyangwa abayobozi bajya babishyiramo muri gahunda no mu bushishozi barebe igihano cyabakwiriye ntabwo akiri wa mupapa ugenda yitegenda uko ashaka wanyemerera se ukazamubabarira nzamubabarira urakoze ndagukunda ku mana iguha umugisha kandi ndagusengiye ngo imana ikugirire neza kandi ko uzabaho bizongera ukore bizinesi sibyo yego Pinku, ziko ngukunze cyane.